amajwi tanga igitekerezo mu ikaze munyarwanda uyu munsi tugiye gusezeranya abantu abantu mu bana nk'umugabo n'umugore mutarasezeranye uyu munsi ni ugutuburaye mu miryango hanyuma rero itegeko rigenga umuryango n'abantu mu rwanda risaba ko umugabo n'umugore bagomba kubana barasezeranye mu mategeko imbere y'umwanditsi w'irangamo imerere wifitiye ububasha mm. imbere yagitifumurenge cyangwa semey karere mm. abantu babana batarasezeranye rero byagaragaye ko mirongo itandatu ku ijana by'amakimbirane mu miryango aba mu ngo z'abantu babana batarasezeranye mm. uumunsituiygukanguria abantu gusezerane uzi impamvu ntekereza ishobora kuba itera ibyo bintu cyane cyane impamvu ituma abantu abashakanye badasezerana cyane cyane ngo ibishingiye ku bagabo amakuru ari hanza ubwo nawe uraza kubumbwira ayo ufite abagabo baratunganya ntabwo mbarwanya abagabo benshi babana batarasezeranye n'abo bashakanye akenshi aguhiya akenshi ngo mu bamwanga. ngo iyo bamaze gusezerana n'umugore ngo ntabwo akubaha mu rugo niyo myumvire y'abagabo batarasezerana ariko se buriya tugiye kureba neza ntabwo ntabwo nabikubaza kubera ko nturasezerane nturanabantu ntanasezerane ngo umenye ibyo ariyo icyo kiganiro tuba turi kumwe n'abantu badukurikiye ibyo mvuze banjambure gusa ikigaragara cyo iyo mutasezeranye burya hari uburenganzira uba udafite ku mugabo no ku mugore kandi uwo mugabo ntaba ari uwawe n'uwo mugore burya ntaba ari uwawe n'ikindi nanone numvise nk'ingaruka yo kudasezerana mu mategeko abantu umugabo ngubu usanga yigira intakoreka kuko uba wavuga ati ntaho uzajya n'ubundi ntugenda nzashaka undi ariko si umugore kuko atakwigira intakoreka ati Na nanje iwigira umuatari nzaubmumire umanyagaboiywumanybagoeezt aha ngaha rero kesestadi cyangwa se urugero fatizo turaza kujya mu karere ka gakenke mu majaruguru hari hmm. abatuye hmm. mu hmm. karere ka gakenke mu murenge wa kivuruga mu majyaruguru rwanda bavuga ko imwe mu miryango ibana itarasezeranye byeme n'amategeko hari ubwo umugabo arambirwa umugore w'akamuta akajya kwishaha kirundi arambirwa aho hantu haca akaronga josrin nd arambirwa akaguta agahita yigeagushak ese umuntu murambirwa muba mwarashakanye mukundanye kuko umuntu mwashakanye mukundanye ntekereza ko iyo nshinga kurambirwa itazamo ubwo byawe ubwo rero nindamuka nk'ubwije ukuri urayita wihinde imyaka itanu waje kuvuga ibinyomasi ntacyo naje kuvuga ukuri ntaje kuba inkuru bavuga niba wamuzi ze nange ntaje kuba inkuru buriya kurambirwa byashoboka igisubizo ni yego bitewe n'iki ariko kubera ko hari bondi hari umuguzi hari ipfundo ry'amategeko ntaho uzajya none agenda uzabugiye mu byaha kandi ibihembo by'ibyaha ni urupfu wakora divorisi ubu n'itegeko ry'umuryango ryara byoroheje ngo mushobora gukora divorisi yo bwumvikane reka nkubwire ngo umunyamategeko akayiha umugisha. “ reka nkubwire kandi reka mbikubwire nk'umuntu w'umugabo wubatse urugo yego imyaka irindwi nubatse ntabwo ndi bimuhugukiye ariko urumva hari ibyo nzi hari n'ibyo ntazi nabandi adahita buriya hari ibyo batazi ubwo ni butazi abantu barakunganira ntihagire ubunyunganire umuntu wese amenya ibintu byiza urumva impamvu abantu basezerana bakagira icyo kintu cyitwa itegeko kibahambiranyije nuko abantu batekereje imbere yacu batekereje ko hari igihe kizagera urumva ukajya ubona ku isoko harimo haraza eee marikene urumva aho mfite icyo mvuga uba utarakomeza uba utarakomeza ubu si ibintu wifitiye amakuru uretse utarakomeza reka ngo umujambure nyine gusezerana imbere y'amategeko si ibintu bije ku bwa repubulika mbera abanyarwanda ntibashakanaga bakabana bakarambana ayo mategeko adahari bagiraga abagore bangahe bagiraga abagore ese ko kureba afite abagore bangana si mbizi bene wanyu uzasanga ese ko kureba afite abagore cumi na batanu ntabwo byashoboka wenda uzwi ni umwe ntihari ushobora gusanga abatazwi bo sinzi mba wamugana ibyanasho buzwi n'umwe ushobora gusanga ari abantu mujya muhura ukabona mwibonanyemo murasangira mutaziranye bose ari imari ya sogokuru ubumwe buranuka bwanukiranye bwagera nyine mugahita mwihuse urumva ntekereza ko buriya hatariho amategeko abantu benshi bagenda hatariho amategeko abantu benshi bagenda icyambere ubukene bushobora kuza ukumva ntabwo ushobora kwihanganira ubukene hashobora kuza ingeso utari uzi mukuramba igizanyo muri fiyansaye ukabona ntiwazihangane ukaba wagenda kandi wakira mu buryo busanzwe ukumva iyo iyi mpamvu yatuma wakadivurusa ukaguma rero munsi y'ikitegeko rivuga abanyagake nyubako ihari igihe hakurambirwa akagenda ntese niba utarasezeranye arambirwa uwa se we ntabwo yarambirwa ntabwo ndasoza inama abanyagakintu bagirwa n'abantu ba hano kimironko na n'agasabune mugomba kugirwa minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu isaba imiryango iwanyu itarasezeranye gusezerana kubera ko abana babana batarasezeranye nta kintu babubakiyeho urwo rugo nta ruba ruhari ushobora kujya ku isoko waza ugasanga madamu yagiye cyangwa se nawe yajya gutera intabire yaza agasanga bwanayagiye ndetse mwarasezeranye bwo ntiyagenda hari ibintu utajyana mwarasezeranye bitewe n'ibyo mwasezeranye hari icyo icy'amategeko bavuga ku bantu basezeranye urumva rero ntabwo ugenda gutyo gusa nk'iyo umaze umwaka utaba mu rugo nta mpamvu izwi umugura kurega cyangwa se umugabo ashobora kurega guturuka mutarasezeranye maze n'imyaka itatu ntacyo yajya kurega umucumbitsi mwabanaga wenda yabonye ubundi bususuruke bususurukuhande aragenda ejo bundi badasezeranye Njye ntekereza ko imwe mu mpamvu ntekereza abantu bashakanye ntibashake no gusezerana mu mategeko haba harimo no kuba harabeho gushakana ariko hatarimo ikintu cy'icyizere kwizerana hagati yabo cyangwa se nta n'urukundo ejo bundi umuyobozi wa gendamu itari ingofeisi runo rwego rushinzwe rwa leta rwashyizweho ngo ruge rugenzura uko ihame ry'uburinganire ryubahirizwa umuyobozi warwo umutoni gatsinzi na dine yagobetsemo ingingo hariya mu nteko ishinga amategeko kuri iriya nteko rusange y'abagore y'inama y'igihugu y'abagore avuga uburyo mirongo itandatu ku ijana by'amakimbirane y'abashakanye bakira muri isange wani sitopu senta ngo usange mirongo itandatu ku ijana byayo ngo ari ay'abantu babana batarasezeranye mu mategeko agobekamo ingingo ivuga ngo bagore turabashishikariza kujya mushakana nabo mwakundanye kugira ngo musezerane mu mategeko hano hanze rero ariko ubu busesenguzi buraza gutuma tutaza kumva icyo abanyagakennye babwira amatora reka tubanze tubjye ku ibaruwa y’abanyagakenke handikiwe abanyarwanda baba nawe adasezeranye ni bamwe mu batuye mu murenge wa kivuruga mu karere ka gakenke bavuga ko kuba hari imiryango imwe ibanitarasezeranye byemewe n'amategeko ariyo ntandaro y'umwiryane ukunze kugaragara mu ngo zabo amuhuza na mbera amushaka ariko ubwo nyine iyo abigeze nyuma yigira mu bandi bagore ujya bayamwase bari ikibazo nkuko nta mutekano bagira mu rugo baba batari kuvuga rumwe umugabo ashaka kuza ahandi umugore yagira angahe akumva ko umugabo akanga nta mutekano baba bafite amenyo ye natwe uko twibumbanya inyungu uko bimeze bari nk'indani buri wese ariko hari ubwo babazwa ubwo bafite nyine ya urumva burumva umugabo uyabonye mbese nk'umugore atari kumwishimi havuga ati genda nange ndasigara ukwanyu nta mwirukano aduha mwirukane ngo buri muntu wese yari amusuzanira amuba aravuga ati ngo ndubake itarikundikanya niba urangije gahunda yawe ntaha ndashaka undi adasezerane muba afite izindi ngeso aba bihariye aba afite izindi mpamvu kuko ntabwo yakubwira ati tubifatanya ibyacu tubirye cyangwa dufatanye ibyacu dore ko ntitubivunjemo mukajya gushezerana mukahana amategeko kuko umuyobozi yabivuze noneho babiri icyo kibazo bakakibakemura uku kudasezerana byemewe n'amategeko kwa bamwe mu bashakanye ngo hari ubwo usanga umugabo iyo arambiwe umugore bari kumwe amutana n'abana akajya kwishakira undi mugore nk'uko bishimangirwa na non seata utuye muri uyu murenge watawe n'umugabo akamusigira n'abana ntabwo mbaga guta abo bana nta ndihangana ugomba aho nabi gutyo kugeza kuri iyi saha ariko nk'abantu rero nk'abo babite nk'abagabo bameze gutyo ntabwo navuga ngo nabo niba umugabo abaye gutyo bata abana n'uko ihangana bakagumya bagashyiririza bakabahaye nyine nk'abagabo nyine urabona ko bari kuduhemukire nk'aho baratuzanye ngo tubyare abana dufatanye bakadutererana barababyaranye ntabo twazanye buri kumvamva ko baduhemutse bengere naho uhuye umugore inzu duhirimo hejuru uba wakuganirira kandi ufite umugabo minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu umusabyimana jean claude ubwo aheruka muri aka karere ka gakenkeye yasabye imiryango ibanatara sezeranye gusezerana byemewe n'amategeko kuko aribwo bwirinzi bwuzuye bw'umuryango ndetse n'abawukomokaho kubera ko gusaba abantu kujya gusezerana n'amategeko ntabwo ari ukubera ko ari amafiyeri cyangwa se ari ukugira gusanga abantu bishime bamwe bagire uretse ko nabyo kwishima nibyo ni ngombwa mu buzima ariko igikomeye kirimo ni uko abantu iyo babana badasezeranye mu by'ukuri ntacyo baba bubakiyeho kubera ko nta tegeko na rimwe riba ribarinda ndetse biranagorana kugira ngo n’abana abana babyaye bagire umutekano kubera ko nta mategeko abaha uburenganzira bw'ibanze bakeneye ariko urenze n'iryo ngiryo noneho kubana no kuburyo buteye uburenganzira bw'ibyo n'icyahajyana n'amategeko y'igihugu cyacu ku buryo rero dusaba abantu ko ku nyungu zabo na mbere y'uko biba amakosa cyangwa ibyaha dusaba ko abantu bo ubwabo bikunda bagahitamo kubana mu buryo bw'amategeko kuko n'ibyo bituma uburenganzira bwabo ndetse n'ibyangombwa bakenera mu buzima kugira ngo bashobore biteza imbere biboroheye kugeza ubungu umukoro uri ku buyobozi bw'akarere ka gakenke ni ugushishikariza abatuye mu mirenge yose igize aka karere batarasezerana byemewe n'amategeko gusezerana kuko abagannye serivisi y'irangamimerere babibafasha nta kuzu yazi umuhoza onoreye furashe tivi mu karere ka gakenke mu majyaruguru y'u rwanda ariko usibye iby'abanyapolitiki batubwira wenda bigatuma rimwe na rimwe umuturage yakumva ko ibyo ari iz'imvugo za politiki bwira abantu inyungu iri mu gusezerana mu mategeko kw'abashakanye minisitiri ntabwo bivuze mu kanya umuturage bashobora kuvuga ngo ni politiki uriya ni umunyapolitiki uriya ni minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu bumva uyu munsi aranubatanisha n'imyaka myinshi mu rugo ibintu avuze birasa ufashe abantu kumva uyu munsi abantu babana batarasezeranya aho yavuga uti mfashagewe njyewe nta muntu ntabo wimbana nawe ariko ubundi iki chichiga, kiganiro ntabwo niyo mpamvu ndi kukubaza ibibazo nk'umunyamakuru ri ndagira nio... ngo umbaze nk'umuntu ushaka gushaka apana kumbaza nk'umuntu ushaka amakurudore ikibazo rero cya sosiyete yacu no, ne... gushaka gutsindagiramo ubwirwa n'iki niba bafite ubwo bushake ukabubaza ikiekbizabantusoma <laughs> <laughs> <Nio>, ibitekerezo <waziki. laughs> by'abantu twumva ububariza ububariza <laughs> <baan. laughs> so, <laughs> yagutumye <yakutumnyanguichi>. ngk <laughs> niba nta bantu bagutumye nta kibaza nta kibazo minisitiri jean claude yabisobanuye numva ushaka kumbuza ubwisanzure bwo gutanga ibitekerezo uyu munsi imiryango ibiri umwe warasezeranye mu mategeko undi ntiwasezeranye itandukaniyeho iyo miryango bodura itandukaniro umuryango wasezeranye mu mategeko uba waramaze kuba umuryango nyine ushyize hamwe wizeranye ijana ku ijana no gukora ukorera hamwe kuko umuntu wese aba azi ko yaba umugabo yaba umugore aba azi ko imbaraga arimo atakaza zirimo zitakara zijya mu rugo rwe ntihaba n'igitumaro ruvamo atazagenda imboko ubu utarasezeranye rero urwo rugo ntirubarurwe ashobora kuvuga ati n'ubundi ndimo ndigira nhejuru mu kanya haza undi mugore cyangwa wakaza undi mugabo ariko bigaterwa n'imyumvire myiza y'umuntu waba ushaka kubyumva kuko utabyumva bishobora kuvuga ngo ariko ngubwo abantu batarasezeran ngo nibwo ngo babanye neza biriya ni ukubeshya bahujwe n'urukundo apana guhuzwa n'amategeko none si uyu munsi ntihari ingero z'abantu bamaranye imyaka na yindi batarasezeranye mu mategeko bakaba babanye neza bafite ahantu bakoze sitetimenti ko babanye neza kubwira bati twibaniye neza nta kibazo kandi tumaranye imyaka myinshi kandi ingo z'abashakanye barasezeranye tubona ziriwe zisenyuka ufite ingero waba ufite ingero se ntidufite ingero uretse ibyo usaba mu makuru ubona mbanye nabi n'umugore ariko hari nawe nta mukunzi wacu ujye ukurikira ati mbanye neza n'umugore kandi ntitwasezeranye n'umuzi se ura ntabwo wabanye neza none se umugore ushobora gusanga afite ubwoba urumva akaba hari ibintu yakabaye akora byateza imbere urugo ntanabikore umugabo akagira ngo ni uku mwuba abana barasezeranye bwana umunyamakuru harimo akanyu ntabwo nabirwanyije ariko nanjye nakujamburaga ngo ugaragariza abantu inyungu irimo ariko nibura wayumvise iyo umuntu mwasezeranye aba afite uburenganzira ku mutungo w'urugo wose. iyo mutasezeranye ushobora kugenda ubufaranga ukabona ukabunywera ntawe hari buhera kubaza kujambuye ntoya nta no kuba mu rugo ufite ingingi mwira ute ejo bararansohoramo hanyuma mu bitekerezo papa meza atere gasugu upfa guhuka ngo urasezerana banze umenye isezeranye nande gute mubiki ejo utazaba amenye iyo menye ngo ntubwe mu madivuruse adakwiye ese umuntu ugushinganije uzimu utarasezerana amubisoje ntiyakuyoze ivu misezerano si ryo ribanisha abantu riza nyuma nta byuzu uri mu buyobe umuntu utwumva hano uyu munsi wakana zasezerana hanyuma karegiye ko nawe mbona tumva ibintu byo gusezerana mu mategeko kandi yarasezeranye ati gusezerana bibanisha abantu ku ngufu abatarasezeranye bakarambana babanishijwe n'urukundo urugo rushingiye ku rukundo gusezerana biza ari inyongera nta mategeko ntamenyesha hano ntabwo iki cyo washatse kwandika urugo rudashingiye ku rukundo gusezerana ntibibuze agushwana niko abibona baravuga ko urugo rushingiye ku rukundo gusezerana biza ari inyongera na mounese muri leta kugira ngo mwereke leta ko mwasezeranye ariko ibingibi ntabwo ari byo none se Bwana nakaregiya eee uri mukuru umaze imyaka irenga makumyabiri wubatse urugo reka tubwire abantu bakiri batoya nka ba philippe daniel warashaje ntacyo tumubwira ntazi impamvu yabivuyemo yewe nabivuyemo daniel na kazungu ubundi abantu bajya kuvuga ngo tugiye kubana nk'umugabo n'umugore urukundo ruba rutajemo mbere igihe n'abo bantu batasezerano ngo babanujijwe n'urukundo ujya gutera intambwe yo gusaba umuntu ngo umubane urukundo rutarimo Erega niba amategeko y'isi ariko ameze muri iki gihe kubana n'umuntu leta ibizi kugira ngo nihagire undi muntu ushaka kubana nawe leta ibanze imubaze niba e ushaka kubirekura umuhega atanye mugende ariko uziko ushobora kubona n'umuntu mu gitondo naza namushima nimugoroba nanjye nkamugu utwara nta tegeko ntaki kandi umuntu nta tegeko abayishe ese abana bato batarasezeranye dufate nk'urugero umugabo n'umugore banyuma batarasezeranye hanyuma ufashe umugore wawe asambana uzajya kurega ntujya kurega se bati ntabwo ari kuri uyu mugabo wanjye cyangwa nafate umugati ntabwo uri umugore wanjye ariko ee tubana wenda kuko nkwishyura buri munsi wamaga make cyangwa yawe yashizemo ntikimenye nk'isi ingaruka humura ibyo ntekereza ko ari byo bintu ee uwashyizeho aya mategeko aba aribyo yirinda kugira ngo ee akana buri gipesu cyose ku mwenda kibe kiza ahantu bagifungira yebutse abantu nimero nabo batanga ibitekerezo zeru karindwi umunani gatandatu mirongo itatu na karindwi gatandatu inshuro enye abantu baduhe impamvu zumvikana zishobora gutuma abantu badasezerana noneho n'abanyamategeko bazabisuzuma bavuga batari kwa muganga gusezerana ntabwo ari ngombwa noneho bazatwereka bazakore n'ubushakashatsi turebe niba abantu banyu badasezeranye ari bo babanye neza kurenza babanye basezerane noneho ibyo bintu byo gusezerana tujya hasezerana ubishaka harya simperuka mini minaroke ivuga yuko ngo hari polisi polisi y'umuryango niba ari umuryango sinibuka neza bavugaga yuko ngo izaba ivuga yuko uyu munsi umugabo abantu bihuje nk'umugabo n'umugore hari igihe runaka bazajya bamarana byitwe ko babanye ubwo byemewe n'amategeko niyo baba bataragiye mu irangamimerere ku buryo baramutse batandukanye iby'amategeko ateganya ari aribyo byakubahirizwa bo iyo ntuzi irahari babanye imyaka ni ibihuru itanu uba mu rugo ntabwo uvamo gutyo gusa hanyuma tumwaramutse neza ati ikibazo gihari ni uko basiziranye bose bagane iyo mategeko kuko ngo iyo bashwanye bita ni ndayi ariko abana ubwo nabatarasezeranye ariko abana barasezeranye barashwana ngo kwa gitifu gusa umwanzuro wo kwirinda bene izo ngaruka za gatanya keretse abatandukanye ibyo bafite bigiye bana ubundi bakagenda imbokoko ati gusa gusezerana amategeko si urukundo ese wa mwarimu wihuye abanye na ba mukobwa byabari urukundo kandi yarangajwe yaraganjwe n'irari nwaramutse ni amahoro ni amahoro ni muzehendahiro turakumva yego twakumvise muzehe mu by'ukuri ni ingingo nziza mwazanye ntanabashimiye kuba mwatanzwe n'uwo mwanya kugira ngo abanyarwanda batange ibitekerezo mu kubaka u rwanda rubereye abarutu ariko mbagiranga iyo ngingo ngewe ntivugeho mu buryo bubiri nzu uwo ufite imyaka mirongo itanu n'ibiri ariko ngira n'imana imana iracyagije ababyeyi bombi ari ariko na mama ndabafi natwe uyu munsi afite imyaka mirongo inani reka abariwe ntangaho nurukira ariko se warasezeranye karame warasezeranye barasezeranye wowe wendahira uwarasezeranye mbego baza ariko ntwereke ingingo yange data afite imyaka mirongo inani mama afite imyaka mirongo irindwi ntabwo bigeze basezerana ku murenge cyo kora mu itorero barasezeranye uyu munsi barasazanye ni n'abantu banashakanye ifakiti data ari n'umukinnyi aba ariko mbivuga kandi mama yaravaga mu muryango ukiri ariko uyu munsi barasazanye nyamara nyuma yabwo yewe nawe watshatsi kabiri yego wowe yego dukomeza turakumva usibye nanjye uyu munsi by'imborose tubonye z'abantu bavuye ku murenge ni nyinshi namwe murazizi ni ukuvuga iki ntabwo urugo rwubakwa ni uko abantu basezeranye ku murenge urugo rwubakwa nuko abantu bumvikanye iwabo mwirangamimerere wari uzi ko iso ari umusore karame mu irangamimerere muzehe wawe w'imyaka mirongo inani ni ingaragu na mukecuru wawe w'imyaka mirongo irindwi ni inkumi ni uno munsi ariya aho turi bwemerere guse imfakitirane nanitse na mesaje mbisobanura navuze ngo gusezerana ku murenge tujye bituma abantu babana neza ariko nanone ntabwo mbujije amasezerano gusezerano kuko uyu munsi hari ikinkinyerana turimo hari iyo rangamimerere ubundi mu gihe cya badatse bitari abagawa uyu munsi ugasanga ari inzitizi umwana abura nazo bitewe no kutaba muri yarangamimerere ariko ibi bintu tubitandukanye neza tureke kujijisha abanyarwanda ntabwo abantu ibyo bivuga ntabwo gusezerana ku murenge ariko gutuma abantu basazana neza abantu basazana neza bitewe n'uko babanye mu rugo rwabo ndetse ndahe kuko uyu muzehe wawe atasezeranye wowe wagiye kumuca ruhinga nyuma y'uko ugasezerana yewe kuki wowe wasezeranye kandi iso atarasezeranye ndagendana n'igihe ndagendana n'igihe aho igihe kigeze ugomba kugena by the way hari n'abantu bagiye ku murenge atari ukuvuga ngo ni uko yabishatse yabitekereze yakunze cyane ariko agiyeyo kubera itegeko ifu situwashoni ikengezi foro porotoko uyu munsi turagendana n'igihe turimo ariko ndagira ngo ntubwire ngo hari amagwa abanye adasezeranye ku murenge kandi babanye neza pe gusa ntabwo tuvuze ngo tubishyigikire kuko tubona iyo arangamo hari igihe wa mwana hari ibyangombwa azakenera bitewe n'uko atari muri ya rangamo imerere ugasanga izo nzitizi zibaye ariko ndagira ngo dusandukanye ikintu kimwe kumenya no gusobanukirwa birenda gusa ariko biratandukana none se ndahe uyu munsi tuzasezerana ku murenge kubera yuko dushaka wa mwana kubuka afite bwa burenganzira n'ikindi ngewe navuga ngo gituma abantu uyu munsi bavuga ngo dusezerane ku murenge uyu munsi umukobwa utembeye umurenge ashobora no kutaza kubera ibi nawe aba asa nk'aho abizi yuko azahaba igihe gitoya ntabwo aterewe muri cya gihe gitoya nzaba mabi nzagira icyo ndahana mwirirwa uyu aburetse kugenda aburetse gato ngiye kumubaza niba yanditse uzi ko mu ndahiro atanditse mu irangamire ntabwo yanditse kubera ko babo batasezeranye ntafite indangamuntu se mbese bayimuhaye bate indangamuntu imitangire nda abantu nyagatere bashaka uwo muryango wawe icyo mvuga icyo ndahiro avuze muri ubu bukangurambaga bwo gusaba abantu gusezerana mu mategeko ntabwo leta yitsa cyane ku kuvuga ngo nibyo bizatuma murambana yitsa ku kuvuga ngo uburenganzira bw'abana mu mubyaye ariko iyo leta isohoye imibare nk'iyi twavuze ngo mirongo itandatu ku ijana by'amakimbirane ngo n'ingo zitasezeranye nta kibivuze ubwo bivuze ko mirongo ine ku ijana zitarimo makimbirane ari uko zasezeranye ntunyobye mwaramutse mwaramutse danise ni amahoro na rufonse munsi uhurize ukomera cyane ntitwateye mbona imiburasirazuba ndabakurikira mbakungera ko ahantu hose nkamwe hatunze itoroshe kuri iyo ngingo mvuga honge mbona ibyaba utasezeranye byaba warasezeranye ariko nk'ahana mu burasirazuba hondi umubare munini w'abagabo niba nkunda kubona barahira ko batasezerana naho wagira ndikase rwose ararahira akirenga ku karubanda akabasimbya sinasezerana nuko wansha umutwe ariko se wareba ugasanga ko ntiyasezeranye iyi ntabwo aba yarasezeranye pe none se abagore mu burasirazuba iyo bavuye ku murenge baza babaye abagabo ni iyo myombe gusesengura nyine hakubiye ubukangurambaga abaye abagabo b'iburasirazuba uhereye kuri wowe abaye rwose hano ko mu burasirazuba turabafite benshi aravugira ku karubanda akabuka kugira ngo nasezerane ntibibaho ngo asezeranye yabiki ubwo hari uko ababitekereza nyine ku giti cye uba wu ari umuntu usobanutse unashobotse cyangwa n'abantu hono badashobotse bano baba banasobanutse ku isura cyangwa babagirango ngo bakunde bajye mu bagore benshi kuko iyo basezeranye nta ngombwa ubu hari umushoferi werutse ku mu modoka nkuru y'i kigali kandi umushoferi mushoferi ni umuntu usobanutse yarari arimo avugira kuri vora abwira abagenzi ati ntabwo nasezerane n'aho wagira uyu ninjije kandi kuba umuntu arinjije ntibyatuma ataba n'umushoferi

waya ntacyo bitwaye n'imyumvire y'abantu nyine yo gushaka gukora kinyeshyamba ariko gusezerano ntawe byakuyica abagabo bavana abagore mu bunyeshyamba basezerane urakoze muvandimunazanya ikiboneza mvugo gikaze abantu bashaka kubaho kinyeshyamba hanyuma tibonjoro ubwana abanyamakuru buriya rero gusezerano ni byiza ariko ibyino minsi ni ibyo kwitondera iyo ugiye kureba impamvu abasore bagira imyaka za mirongo nta mugore nuko ubera gutinya gusezerana noneze mu kanya mwavugaga ku mukinnyi wakwirakwije amafoto y'ubwambu urebe aho umukunzi we ibaze nk'umuntu w'azabana akajya mu kabari ugasanga yicaranye n'umuntu ufite mu mafoto y'ubusa bw'umugore wawe kandi buriya iyo kukubaha birangirira ku murenge ariko abagabo muzadusobanurire neza abagabo bazatubwire ukuntu umugore wakubahaga ava ku murenge akaza yadakoze amaguru hasi adahina mu mavi ngo nuko yasezeranye ariko abagabo benshi hano mu rwanda bashobora kuba ingingo yo gusezerana batayumva ariko reka nkubwire kuko hari uwanditse abagore ni mwebwe mufite umuti w'iki kintu ngo iyo mumaze gusezerana ngo hamanitse akaboko ku ibendera ubu nta n'ibendera bagishyira nabonye bonyine kukamanika mu kirere mu bintu biri aho ngaho ntabwo umugabo yabaye umwana wawe ntaba yabaye umusaza wawe ariko umuntu wagusezeranisha kubera umugore uhisemo umwe muri miliyoni cumi n'enye mbarumva ko ugomba kumwubaha cyane kurenza uko wamwubahaga ruyagize ati sarama dani tuhuriza rufonse hanyuma mbaze mbabaze kuki leta ihatira abantu gusezerana ubwo aho yari kutubaza ubwo umusubizi uburenganzira bw'abashakanye n'abana burya itegeko niryo ritanga ubwo burenganzira aha arakomeza atese ahubwo ntabwo mwigeze mwumva ko uwaha amahirwe abagabo basezeranye ngo babivemo mwumvise basesa amasezerano mwumvise abasesa amasezerano ari bangahe ese ni ukubera iki babivamo na leta ibifitemo uruhare kuko niyo yavuze ngo umugabo n'umugore bose ntabatware burugo ubwo si byo he bigatuma rero abagore bishyira hejuru ndabakurikiye nticecekeye ntabwo acecetse kandi yavuze uyu nawe ni umugabo ubwo se yacecetse kandi yavuze bo hanyuma gitira ati ibonjuru uyu munsi waje nk'umuvugizi wa leta ati atimbaye neza na mayibe kandi tuzasezerana igihe tuzabishakira ubu rero yuwa be uriya na mukanya daniyeli yaba habe ntakuyobye giti mukamusangira ntakuyobye ariko reka mbabwire izi politiki zose z'igihugu uramutse ushatse kuzicara kuzicarenginga uzi ko ikintu wasigaye udacarenjinze ari izina ry'igihugu gusa u rwanda ubwo ushatse kuvuga ijyane nshatse kuvuga ko izi politiki zose tutazishyigikiye uko zimeze buhumye isi ubuya ntabwo ari buhumye ari buhumye ntabwo twabivuga kuri radiyo niba na se waba wicaye ntitubisoma yego ariko tukagumana ka kantu nyine ko kureba ngo ubundi ni iki kigambiriwe hari umuntu watubaje ati kuki leta zihatira abantu gusezerana uburenganzira nyine bw'abana ni uburenganzira bw'umugore mu rugo ni uburenganzira bw'umugabo mu rugo ariko se abatarasezeranye abo bana ntibafite uburenganzira abo bagore ntibafite uburenganzira niho nyine abantu leta ikwiye kuzasobanura neza muri ubwo bukangurambaga hanyuma ati mu muco bavuga gushinga urugo mu mategeko bakavuga gushaka atubwo icyiza ni iki ni ugushinga urugo cyangwa ni ugushaka gusezerana nta kibivuze rwose siyo garanti yo kuramba ese leta yindi yafunze kuko atasezeranye abakobwa nibo bo bempuza abahungu amafuti yose wa muhungu hanyuma abagabo rero ejo bundi minisitiri pluto perezida w'umutwe w'abadepite jeannette de Yasabye yuko hashyirwa imbaraga mu gufasha rubanda kugira imyumvire imwe ku ihame rye n'ubwuzuzanye ndabona rero ubukangurambaga bukwiye guhera cyane cyane ku bagabo yavuze atari Mfite imyaka mirongo itatu uyu munsi ndiyingaragwa ariko na n’umugore imyaka ibiri tutarasezeranye turatandukana ariko ndakubwiza ukuri kuretse no gushaka nka sezerane nta n'undi mugore uzangarukira mu rugo urumva wagira ngo nayo yaramukuye muri iho amazi hano hantu kubera ko ari nk'uruhande rumwe ushobora gusanga umugore nawe aramutse aduhamagaye avuga ati nayo narashatse kwa hezebura cyangwa se muri arishababu hanyuma hari intuzari ahantu hamutanga ibitekerezo none mugashaka none kujya kuryama hasi cyane mugakabya hano hantu konfi komfiya waramutse dore iyi ni mikoro iyo ni mikoro ya kane haramutse neza amakuru ni meza uri ingaragu cyangwa urubatse ni ingaragu ibigendamo neza ntibigendamo neza ni ukuvuga iki ni ukuvuga ko ndi ngaraga ibyishimiye urabyishimiye bivuze ngo uzabigumamo uzabivamo igihe nk'ikigera hano turimo turaganira ku ngingo yo kubana abantu barasezeranye abagabo benshi hano bavuze ko ngo bifuza kubana n'abagore batasezeranye ngo iyo abagore bavuye ku murenge baza badahina mu mavi bahindutse ngo batubahe nkebwe abagore bumva abakobwa inkumi abagore murashinjwa ko iyo mwasezeranye ngo muhuza amwabaye abandi bantu ingingo yo kubana abantu barasezeranye cyangwa batarasezeranye nk'umuntu w'inkumi nawe ejeje ubundi uzarongorwa uyumvute ngende umvaba abagabo ahubwo bari kwikunda impamvu mvuga ko bari kwikunda ntiwabanze barebe ku rubyaro ruzabyarwa hanyuma aba bana bari kubana mu babyeyi batasezeranye aba bana bo turi kubarebaho gute ku ruhande rwanjye genda umva nzabana n'umugabo twasezeranye abuze ati ndakunyuze iyo umugoroba tugende tubane nk'inshuti nka gitiniro abanye n'umugore imyaka ibiri ntibasezeranye kandi ngo amatararura n'ubuki burarura ntabwo umusore akujyanye wabyemera ubuyanjye ntabwo nabyemera wamukunze ntamukunze wese yaba yankunze cyane yankunze ni ngombwa ngo yemere ibyo leta idusaba ni ukuvuga ngo umuntu utazagusezeranya ntabwo uzabyemera ibyo ntabwo byavamo bifugiye kuri radiyo reka se umusore utazagusezeranya ntabwo uzabyemera ubwo ni asubiza amererwe mu isozi none se isezerano ko batubwiye ko atari ryo ryubaka urugo isezerano ngewe nta mvunda ishingiraho n'ubundi aba abakobwa b'iyi minsi wenda na sindi si bubagarukire cyane ko harimo abari kugenda bitewe n'imitungo ariko ku bantu ntabwo nkeka ko ari abakobwa bose ariko ndavuga ku bakobwa dushaka kubaka ndumva ibyo ngibyo tutazabigenderaho nabo baze barebe umuntu nagenda umugani wawe nditse nugenda kureba hawuzingi ntabwo muzamara na kabiri nyashi nugenda kureba reba nyashi nari nanze kubivuga ariko urabivuze ubwo rero nawe niba yaragiye gushaka areba nyashi ntabwo bazamara na kabiri nawe nese mutabana kubera ko mukundana igihe cyazagera reka tujye no gusezerana njyewe ibyo simbye yemera kuko na leta yemera ko abantu babana barasezeranye ari bwo n'abana baba bafite umutekano ariko se um, abana b'abantu batasezerankuyei wumva mwabanishwa na leta Kuch, ubwo ntimubanishijwe ku ngufu z'amategeko mm. mm. oya ntabwo twaba tubanyishije ku ngufu z'amategeko ahubwo twaba tubanye kugira ngo ibyo bintubie bifite uburambe uh -huh. ngo uburambe bwo mu rugo buterwa n'uko abantu basezeranye iyo urabizi abagabo ushobora kubyara ngewe maze nko kubyara ibitugu bikihina wumva agahita ajya kureba ba bakobwa bakiri bato gifite twa nyashyi tumeze neza ariko rero iyo mwasezeranye akenshi birabarinda biporotegitinga urugo rwanyu umugabo wasezeranye ntabwo areba umukobwa ngo ni ko ari mwiza niko uvuze njyenda tubwire amakuru y'ubukungu gana munyamakuru ingingo yo gusezerana twese nk'uko leta ivuze ngo tujye mu muganda ibintu dufunge dufunga tukajya mu muganda natwe tubyumve gutya wenda ukawukora utawushaka ariko ukawukora cyangwa ukirwa uryamye rugo ariko ntuge ku muhanda yego no gusezerana na ariko bizagenda urakoze abantu twabanye muri iki cy'umweru mwarakoze cyane ikaze munyarwanda ni mu cyumweru gita tega amatwi tanga igitekerezo ni ikaze munyarwanda